ariko mu murimo kuri umuntu azakora ikibindu mu murimo uri mwakaba ni umuntu akora ni bibi ariko icyo dusabye cyo kuvuga ngo ni ikibindu se yakoze mwebwe tusabye imbabazi ku muntu wari we wese yenda yaba yaracumuyeho mubabarire shawe witwa nabibone kuru nihasha mu mwaka wa 2006 avuka mu muryango w'abasinzira mu nzu y'abatimbwa babyaranye abana batandatu abahungu batatu n'abakobwa batatu umuhungu umwe yaramubanjirije amashuri yize yakwigendera yize amashuri atandatu abanza mu bibogobogo nanone yaje gukomeza amashuri yisumbuye aza kurangiza umwaka wa kane wo hejuru mu pedagogie generale imirimo yakoze turayivuga mu ncamake nyakwigendera yatangiye akazi ka gisirikare akiri muto cyane aho hari mu mwaka wa 1998 yakoreye akazi ka gisirikare atandukanye aho hari mu gihe cy'icyama cya RCD FRF nyuma yaje kuja mu gikundi cyarenganuraga ubwoko icyo gihe arongera avamo nanone asubira muri leta kubwo ishaka yagiraga n'ubundi y'ubwoko zamuteye kongera kugaruka n'ubundi muri iryo kundi yakoreye imirimo itandukanye igihe kirekire yakwigendera yari umurwanashaka yarwaniraga ubwoko ndetse n'igihugu muri rusange yaba ari intwari ikomeye rugamba wo kurwanya umwanzi w'ubwoko cyane cyane yarengeye benshi mu ntambara zikomeye cyane yatabaye henshi kandi umuntu umwete mwinshi n'umurava ahantu hatandukanye aha muri wo plato twavuga ni ku Ndondo mu Kamombo mu gihugu cy'i Rurenge cyangwa se mu karere k'i Rurenge na Mibunda n'ahandi hatandukanye utabashe kurondora yagaruye amatungo inka ibihumbi byinshi zari zanyazwe n'umwanzi mu Matanganyika ndetse n'ahandi henshi tutabasha kurondora ibigwibye ku rugamba ntabwo twabivuga ngo tubirangize yakoze byinshi ahantu henshi bamutabaje hose yihutiragaho gutabara nyakwigendera yarangwaga n'imico myinshi yakundaga imana ndetse agakora n'ibindi bigaragaza indangagaciro za kimuntu nyakwigendera yaguye ku rugamba uturambo ariko arengera ubwoko n'ubundi ko twabivugaga yarangije afite imyaka ya 18 zo ku 2019 ni saa 11 z'umugoroba tuzahora tumwibuka nifuje kubaza gutanga message cyangwa ijambo rya mukamaremu yaduhaye muri kino gitondo no ku mwanya ari mutoya ariko twari kubisa audio yiwe ariko kandi ariko iyo message tuyitange mu mfunyamfunyo mu majambo ahinye umwanya tuba twemerera
twavuganye nawe twakomeje tuvugana nawe dutegura na kino kiriyo kino cicaro muri iki gitondo aravuga ngo nitugera hano mu mwanya w'amateraniro tubabwire ngo arabashimiye kandi sinona ashimye yashimye kuva umunsi agize ikibazo afakara umugabo amusize umuryango ubwoko mwamubaye hafi nako turabahamye twarabibonye mujukuye umwanya wari mubi pari mu mwijima ukomeye ariko mwabaye intwari kandi n'umukomeje kugaragaza ubutwari bwanyu mu kuba hafi uyu muryango ndetse n'ibibazo twagiye tugira aravuga ngo arabashimiye ko mwateguje uyu munsi kandi abashimiye kuko mwabanye nawe kandi abashimiye kuko mukomeje kubana nawe ati kubwo karabashimiye kandi ngire na gasita ko umwana wanyu mukamarema abashimiye muryango mu wabiguge ati namwe arabashimiye wamumwubakiye wamutaramutaye wamukomeje kumubera abagabo n'ababyeyi arambwira kandi ngo ishimwe rya kane mushimire abantu bo kuri yemi aha abana be barerewe igihe gitoya ariko ngo bamubera ababyeyi ati none arabashimiye ngo imana iwamugisha kubyo mwakoze uburyo bw'umwihariko nawe tukiri kuri yemi aravuga ngo dukore Antoine mu kuboko arari asista Antoine n'ukuboko kwa Mutamaremwa uyu mubyeyi yabaye hafi yiwe avuga ko hamwe n'abandi bavandimwe bakorana ko bazakomeza kuwufasha n'ubundi yari akomeza kuvugana nawe umugabo yari mukuru wanje ariko mu bikorwa yari data twebwe twabaye impfubyi tukiri batoya umugabo araturira turakura kugeza aho yanshingiye bamare kunshingira tubisaba ababyeyi turababwira ngo njenge gushakira iwiwe kuko yari mukuru wanje ari nawe data niko nabifataga ndashaka nshakira mu wiwe nzariramo ndateka kuko abandi bateka bari mwabanyina urumva yari data yari umubyeyi wanjye ikintu nshimyeho cyane ni uko mbonye umwanya wo kuvuga ku rupfu rwa leta fandisiye mahorungure kuko yarandeze mu gisivire arongera arandera mu gisirikare ariko ibintu byose kugenda byuzura kandi imana iyo yashatse umuntu ntawugarura umunsi umugabo yatureze mu buzima butari bwiza cyane namwe murabizi ubuzima bw'imfuzi yarabyihanganiye afata umukingi imbere yari afite araturira afatikanya n'abadata wacu guturira turakura tuba abagabo kuri uyu munsi tukaba duhagaze hano tuvuga ibintu yavuze byiza cyangwa se yakoreye igihugu n'ubwoko bwose ubumwe tutari tuvuga wenda ngo yapfuye yagiye kwiba ntabwo yapfuye yagiye kwiba ahubwo yapfuye arengera abana n'abagore aharengera ubwoko ubutaka bwiwe icyo kintu tugushimiyemo imana cyane ahasigaye sinshaka kurambya amagambo menshi cyane nshimiye abatware b'iki gihugu bihanganishije abaturage bangana gutya ntibaje mu makambi nk'abandi bose iyo muje kuja mu makambi ntitwari kubona umwanya wo guhagarara hano ngo tuvuge hejuru ibya fande semahurunguye irya kabiri yarambwiye ngo imana yamubwiye ko inzu yiwe yubatse n'izuru atazayibamo arambaza ngo ese dufite abajenerali bangahe nari mvuye Kinshasa ndamubwira ati ni icyenda baremo Mustafa yari akiriho aravuga ngo icumi ushobora kuzaba iyiwe bayimubwira ngo ibi wagiyemo urabona uhava aho uhawuje imana ishimwe yuko yari imuhaye yamwitwariye ikamwambika igishaka icya gatatu yambwiye ibintu byinshi ariko bwa nyuma dutandukana namubwiye ko nifuza kumubona kandi mufitiye ubutumwa arambwira ngo ari mu kigazura none ko ntogenda ntabuguhaye ateje uzaze duhurire mu rugabano mu gitondo yavuye mu kigazura ntanga mu rugabano nanjye mvuye hano ku runundo arambwira ngo ukuza kose unzanire ji iri itukura unzanire na biswi turaganira muha mesaje ye
waje kurangiza arambira ngo Imana amutegetse kunywa. Imana yamutegetse kunywa amazi. Uko twaganiraga kose yararangizaga agaca bugufi akansaba imbabazi akirega ibyaha bye byose akavuga ngo nimubabarire, naje bikanyereka ibyanjye bigatuma musaba imbabazi, uvuga ngo aciye bugufi asaba imbabazi. Imana ishimwe yuko yamuhaye umwanya uhagije wo kwitunganya kugira ngo aruhuke. Icyo ndagitambutse dutandukana, arambwira ngo genda mu nka uzakwa rwaye inka kandi tibikarenze ejo isataje kwitwara. Iryo jambo rya nyuma twabonye na make. Ikindi twishimiye kuri uyu munsi mukuru mwongeye gusubira gukora ni ukuri abantu batekereje uyu munsi mukuru bakavuga ngo bawukore, byaratunejeje cyane. Uyu munsi twumvise ayo makuru twaranezerewe cyane kandi turishimye. Abasaza bacu batekereje icyo kintu turabashimiye, Imana yo mu ijuru izabaheza umugisha kandi muzamubikorera n'abandi bose bagiye bagwa ahatandukanye, muzamubakorera umunsi mukuru. None natwe k'abakobwa b'abasita indoro yacu dufite ni 71 iyo ndoro yacu yo gusura urugo rwiwe. Murakoze, twatumwifurije iruhuko ridashize. Murakoze abakobwa basita, mwihangane gutakaza musaza wanyu. Mu kurangiza rero ubwo bukunganira n'ubundi umuryango bazanye envelope 1050. Murakoze baje kumara gutanga mutangaza, baje kumara gutanga namwe mwamaze guharura ni 76. Ayo ni amanjanja. Amafaranga yatanzwe cash ni 773,500 n'andi 500 bavuze hariya nari maze kwandika. Murabyumvise? Nongere 773,500 nizo mfite, nizo bampaye hano ngo n'izindi zongeretse hariya. Murabyumva? Amadeni ni amadorari 250. Tugende n'inka. Inka ni zitatu. Tugende na parcel. Ndagenda nzivuga uko nagiye mbitandukanye. Parcel zatanzwe zose ni zitandatu. Do you want to say?